iwacu hari ijisho kwisanzwe. Amen. Amen. Genda ngo nigeze tura ku matorero y'ibishishi. Bijya bakaza biti ibishishi basa, donc kuva kijijwe n'abaye kwisanzwe kugeza magingo na. Nize kitare nabona muri 83 niho nari maze kubona n'iki kibazo ega ngizigerekere ntabona kandi navuga bishima kuko hari ibintu Imana yakoresheje mu buzima bwo kutabona. Erega nama babona mufite ibibazo kandi rero ntabwo mubona habona Imana ibabonera. Imana ni izi babonera ko gusa mu kureba imbere yayo ariko Imana ni ibona. Nigapita nigana n'ababona umubero w'aho twigisha abari je w'uwambi. Banasiwe Imana ya twararirimbye basha twaracuranze korali cyoge za 84 kuzamuka ariko natanga Imana burya Imana yari ikoze icyo kintu. Twari ametodiste twagiraga imikutano za Mibunda za Nyamara za Kabara hehe Imana Imana yana imugushoboza imenye Kigali kurusha abandi bose kugira ngo nibazoza baje kumukutano singa basigara kubera kutabona. None umukutano waba nije wari umucuranzi mukuru w'ijimbo yacu ya Methodiste mu minembwe yose. Donc umukutano bagomba kwiyaranje kugira ngo banjane uko biri kose. Ariko ubu turashaje na pastor hari ya Muzinga turashaje. Jefisi myaka 62 y'amavuko ariko ndacyaririmba kukeya igisigaye ijuru niho tuzogera kandi kuririmba cyane. Yego turi kumwe. Yego okay sinzi izo mazali sinzi niba hano turi kure ngozi uruze urahage numva hano bari kwishima nico turirimbe gatete. Hallelujah.
reka nyiririmbire imbere abari
bamwe bazobwiriza bamwe bagahakana kandi batunze Bibiliya ariko zabazana ngo Imana hari agiye kugenda y'ababariki. Imana rero yampaye ijambo sija pastori ni neno ambalo Mungu amenipa. Ni jambo liwa ngo kweli kugira gute Mungu yatenda kanisa zaidi hari ibintu birango mu Kristo n'ukwereke samani amena amen na yabana Imana yampaye yakuba ushobore ni jambo ry'Imana ribaho kwera kandi tugomba kwera imbuto kama Kristo. Reka dusome ijambo ry'Imana, dusome Bibiliya. Ubutumwa bwiza bw'amatara ni ibice birindwi kandi mbabwire da uragera ku murongo wa 15 na 16 na 17 na 18. Matayo, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ibice birindwi uragera ku murongo wa 15. Ndarakuvuga aho ngaho Bibiliya ngo igihe cy'imperuka hazaduka abantu z'ibiki ndarakuvuga nabo gasoma papa wabonye umuntu uzi gusoma Bibiliya yero ngaho nakiri kugira ngo tuganire. Dusome Matayo ibice birindwi n'umurongo wa 15. Ni mumutegereye dusome twitonze. Mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri basa n'intama. Bagire guteta bazaho muri basa n'intama. aho bazaho muri basa n'intama basa ni ariko imbere ari amasega ryabo. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Utege samani amena ariko samani amena sewa kuna Bibiliya amen ndakubivuga mureka baduha amaze kureka kusoma mureka tugere iki gitabo cy'Imana ariyo maandiko matakatifu. Bibiliya tiyo kututa ukutana urabona ni muri kigo Bibiliya zivuga abagabo b'ibigoryi ikavuga abadamu b'abapapa ikavuga n'abakobwa b'ibicu. Bibiliya tiyo mutera amashuku muyandi magambo niyo gushekerera kuko abantu bazabona igihe kimwe bakabona bambaye ubusa n'uberewe ariko kubera umuntu bwabo nyine n'ubushenzi n'ubunyakaragasa bakakubwira ngo uri smart kubera umuntu murabona umuntu uberewe wambaye bidasa neza urasa nabi ariko kubera umuntu bambaye ibintu wasohokana bagakutakana ngo ufrere ngo umukobwa wawe uri smart kandi uri fo icyo nkundira Bibiliya ntiyakutukutare ariko birashoboka kuko abantu bakutukutare muzabusoma ijambo ry'Imana. Samani amena ni muri kigo ni muri ki Imana Bibiliya zivuga ngo samuta ndakomeza ndi mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu. Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Amen. Mukomere ijambo ry'Imana bashaka Imana yampaye mwabyeje n'abamina muri gusohoka mvuga ngo twasubona n'umupastor utabona ngo yatubwije ijambo ry'Imana ngo tugomba kugira gute turi kumwe kandi mutagomba kuzera mu kwezi kumwe ukundi kwezi baburi cyo bagusoma mpuzere amagambo nari kubabwira mushuko ni ijambo rivuga ngo abakristo bera imbuto ndakuvuga izo mbuto sibyo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jewe ukuntu Imana yampamagaye ba mama abakobwa bacu ba mama ba papa bana bacu Imana yimpaye ijambo ikambwira ngo uvuge amagambo uzana vuga uko Imana
kuba dari ngasenga indi kandi bure umugore wa Imana mukazi umunyamuka ntagira ibikote hari ibipasiteri bimwe tuzi ibikote tuzi ibikote wari mutelefona tumuka w'Imana nawe agatangura kuzana ibintu erega namwe murabazi arabazi azi ibipasiteri tuzi ibikote birimo service password kuva ngo zo gutunganya telegraph ariko imashini ko yabahaye umugeri wuzuye umwuka wera amen ndi mu bacana bamenya rwose jewe muza amakuru ntabwo twabanye nawe ntabwo muzi ariko umunsi gusaga ya munsi wa mbere handi gikorane c'abayumbe samana amena nese nuko kuyinjira mu mutima waje kandi marikazi kunda kumura gusinda reka tubandisha aya magambo dusomye hari amagambo Yesu yigishaga igihe kimwe Yesu akakunda guca imigani turi kubashegera ngira nicyo cyatumye mbabwira mureke mbabwire muze musenga Imana musabe Imana muri ubu buzima bw'iki gihugu mwajemo muze musenga Imana mubone n'akanya gatoya ko gusoma ijambo ry'Imana muze musenga Imana mw'abahungu bacu mwe mw'abaririmbyi mwe mw'abakobwa mwe mureke mbabwire ntabwo woshobora urugamba rwa gikirisitu utarusoma ijambo ry'Imana. Dawudi weraga ngo nabikiye ijambo ryawe Mana mu mutima wanjye kugira ngo ntatagira gute abantu bagenda bayoba bakubita wanapapasa bakubita hirya no hino samana amena kimubona YouTube iri amagambo menshi ayayoba ariko iyo umuntu yasoma ijambo ry'Imana niba ari umukobwa niba ari umusore niba ari umumama muzoreba abakobwa n'abasore basoma ijambo ry'Imana kiyova kuyoba gusa ntacyo muyobya mwaba cyane bamenya amen muze musosha maandiko matakatifu haraho Biblia Yesu yaciye umugani aravuga wale abakobwa bangahe mama barimo basoraje n'abandi n'aba professor n'aba abakobwa bangahe Biblia marika bago wari kongo batanu bariki abandi batanu wari umugabo ni mwana ndakatuga samani amenya Biblia bago wari abakobwa 10 yabari gatandukanya nyakuba rushobowe ikaba bari ko batanu mubara abanyabwenge ijambo ry'Imana rikaba bango n'abandi batanu bariki ese barongo bari biki cyangwa abapapa ibituma urasomye neza ese abapfa ni mu bacana bamenya Biblia ngo bose bari bafite iki amata ni mu bacana bamenya ngo bari bashiramo iki amafuta mutegere bajya bose batanu b'abanyabwenge n'abajya batanu b'ibiti bose bari bafise amatara ari mu inyami yaka kandi bose bashiramo peteroli gazi Biblia ngo baragusanganira iki mwaza cyane bamenya babandi b'abanyabwenge ngo bazimye iki amatara yabo bajya babapfa ngo barayatsa ngo bayatsa gazi irashira ijambo ry'Imana gazi imaze gushira ngo baragenda ngo barakugura ya cyagihe babiri umukwe agira gute bajya banyabwenge uretse abagore badakoze mwaza cyane bamenya turi kumwe cyane ngenda buryo umukristo wo muri Amerika wiriya mu cyaro cy'Afrika barasa timugahembwe ngo mwageze Amerika nta Imana itabukubitira
muntegereze aha wageze muri Amerika Imana yo hakubera ntabwo muri kubona babaye ibipapa nta bihugu muri kubona n'ibikobwa byabaye ibipapa muyandi magambo ntaho bogera hari abantu bari gusoma Amerika padevure Amerika izaguponda iri kubapondera samani amina niyo mpamvu tugomba kwera imbuto ubukaya n'uko bwije tukitondera amategeko y'Imana Bibiri ijambo ry'Imana rizarivuga ngo umuco w'iki mukaba umunyu w'isi nta Imana itogupondera ntizikangwa n'icyongereza ntikangwa n'iki iraguponda tu kandi harabimaze guponda ijambo ry'Imana rivuga ngo b'abakobwa ngo bari basanga urugwiro rakizwa reka babiri ijambo umugozi w'Imana utabona uw'Imana yahamagaye Imana yanteye iteka jewe ngize imyaka karibu 40 nkabo urazi ko kumbaje kwibaga igishusho z'abantu ko basaba narabonye ngeza ku myaka 23 niba ngira amezi arindwi nyuma y'amezi arindwi ndarwara ndaguma kugeza amagingo na ariko naratangaye nini nimba cyane mwamena Imana muri nansanga maze kubirambira ngo uzahinduka uzagukoresha yo uzahinduka icyuma cyane nzabana nawe nzakugira neza twagize imyaka 5 tutabyara nyuma yabo turakubona abana bane bose n'ababyaye nkabo igihe kimwe nawe n'injira amasengesho y'Imana we Imana wanyeretse abantu ko basa papa njyamwe Imana irabanyereka reka nta kimwe Imana idashoboye ikazenyereka ngo yarasaka nuko kuvugwa ngo turi kubashengera Imana irambwira ngo uzobaho uzankorera uzaja mu mahanga uzavuga ubutumwa bwiza nzabana nawe nzakuzigama nzagutunga nzakubesha kandi Imana ntibesha turi kumwe ariko uzikorera abantu ukabona ukabashyira ku murongo bakaba uyu Yesu ni mambo yote ndani ya yote ukimupata yeye acha kusumbukia tafuta Bwana Yesu upate vyote samani amina muyani magambo yawe ubuzima bwana unenugesho usingie mulia ukimupata yeye iyo uone Yesu kamakira muri wewe samani amina ubufasha gusa erega ntitabashe wowe umunsi umwe ukagira iminsi 2 3 4 ukwezi utabona uwo bivamo ugira ngo biroroshye kurabona abamba bafata akaboko erega zaciye kugira ngo Yesu abimenyereze kugira kuba utarakuze utabona wiwewe ntibakwitandira ngwino hano ngwino dutera imbere ngwino uzi kuko wageza mu rukundo ega nawe fata kugeza mu myaka 20 ariko nyuma yaho katrevetu kugeza taraba udimo mutsinda taraba none ni wowe wembaye neza ariko zamani musara bagira Sebese umunsi n'ubusaka akabamba y'ubugaro ukwezi wowe kubanga uyobore zitegara Imana ikibatisha bimukorera Imana ubuzima bwaje mwambara imbaraga z'umwuka w'Imana urumva neza ariko ngize imyaka 40 ntabona abana bakara ntabona n'abandi yes uwo Yesu yakamye ntaza atera no unacyara kugenda kutuma Imana yavuganye naje
ishika tuja kubasura mutse ni mugomba ame igendere mukomere Imana mashini samani amina amaze ni muzoza mugera muracafite imbaraga zo gukorera Imana mwabakobwa mwaba ni mugera hanga aho kuza kumuza gutambira Imana hamwe n'abana bacu haleluya ni mukorera Imana ega iminsi yatwegereje turi kumwe Bibiliya aha twasomye Yesu aravuga ngo mwirinde abahanuzi biki bagira gute bazaho muri bambaye iki uruhu rw'iki ndimwuma kuko bambaye uruhu rw'iki ariko imbere reka pasta imeruka twayigeze reka naje kubabwira ngo ushengere Imana mwirinde inyigisho zizavuka nimukwese nakwamenya ndaje kubabwira imbuto uzi ko nyine hari inyigisho zigenda zicicikana zivuga ngo abantu ntibatanga ibigacu ntibatanga amaturo murategera ega bari abanana ntukore kunanizwa n'uwagize gute n'uwanani bagana bari ngo Bibiri ivuga abahanuzi b'iki kandi Bibiri ikabamo igihe cy'imbere abantu nabo samana amena ngo bazoza bishakira inyigisho zikurikiranye n'iki nirari ndagukunda Bibiri yawe samana amena bari monisha bari Bibiri yararebe soma Biblia ni neno la Mungu soma Biblia upate kuelewa semana amina bazoza bishakira inyigisho bikurikiranye n'iki ngiryo pasta wari mukwitokoza ubuhungu bipfapfa bigoki bakajya kwigisha mureke mbabwira Bibiliya ijambo ry'Imana rero ngo kuvuga ngo inyuguti iveho ijuru nisizagira gute amaze abanebwe rero abanebwe sinema urumva mushumba abanebwe bapfa kumva bari ko twigisha kubera yari bwabo none mwene naka karagahugu kananira agashenze turi kumwe muzukundu Bibiri zayita igipfu mu Giswahili murategeka Bibiri izayita igipfu ntizitukana izivuga uko abantu bari Bibiri izivuga ngo iki kinyarwanda Bibiliya yera bagiye bashaka nk'ibintu by'ikinyabupfura muzosoma Bibiliya z'igiswahili n'icyongereza murategera neza y'igiswahili harya Pawulo yavuze ngo ibyarenge byaje murabihinduye kubera ubutunzi bwinshi naboneye muri ibi ngo amaraga ngo Bibiliya ikintu bagira ngo mbiharura Griki mukamasa ariko Bibiliya y'igiswahili ngo nimebesa ukama maji takataka samana amana turi kumashengero jema rero Bibiliya ibipfu iziba muri wapumbafu kubona mwakiri umukozi w'Imana itariki 19/2021 zoba ndi Arizona n'uriya mwana wanje Imana yambaye abana kera twarakatishije idege kundagenda nuzuza amasezerano y'Imana yavuganye naje nimubwe cyane kwa mina jewe sinkora muri company ntarago noyikozemo Yesu yanteye iteka turi ko mashengero kimwe mwavuze ngo amen mwavuze ngo amen kandi nize kunyurwa pasta jewe kuva Yesu mwakiriye kubera kutabona ubu nyine sinza bipodowe simbaye kuje murebe ni baraba bipodowe bazabambira makuru barunda bamwe bari gusiga iminwa abandi bagasiga ingo abandi bakambara ingo
nohe jewe ntumbaze pi uko ganano harabipodo muza mwipodo ariko musiga ha Yesu nakuba umuntu muza mwipodo waroro ariko muza mwipodo musiga ha Yesu bana baje ariko kandi mureba abahungu bogira n'ibyo bitsasi n'ibindi ariko iyo bigeze ku bakobwa n'abadamu c'est très grave turi kumwe hariko ega mugomba gupodwa mama mugasiga ha Yesu namuza mupodwa abari hanze bapodowe hino munzu y'Imana dupodowe uba pastor dusigaye dutinya kuvuga ariko ibyo kimwe tukavuga iyo se ishusho ya Kristo nzamusiga kwa Mungu musigi bidatukura amen narino biraguta ngo igihe cy'imperuka hazaduka abahanuzi abavugishwa wanabiwa uwongo bazaba bambaye uruhu rw'intama ariko imbere ari amasegagara Bibiliya yavuze ngo yewe baririmbyi imbere yewe bakozi b'Imana muzabamenyera ku mbuto samanya amena muzabamenyera kuki ku mbuto Bibiliya yavuze ngo igiti cyiza nticyakwera imbuto n'igiti kibi nacyo nticyakwera imbuto nziza Bibiliya ikavuga ngo igiti cyiza kizacyera imbuto yewe ngayabaga noneho imbuto z'abakristo n'imirimo maze cyane bamenya imbuto z'abakristo n'imirimo n'ibikorwa n'amaturo n'ibigiracu semene amena n'amashimwe nuguhigura igiti cyiza ariko pastor ese uriya mwaka uriya muri Afrika ni pastor ese bari ariko pastor n'umuhungu we bari barajya n'umukada usabare ariko yageze urugenzi rwageze neza kambabwire mwabye cyane wamenya erega igiti nimba ari igiti cy'imizabibu nimba ari igiti cy'imyembe nimba ari igiti cy'ibiki igiti cyose cyiza kizagisoromwaho imbuto zacu ndabwira mwabye mwamenya kumukristo uzunywa neza ukorera Imana utuye muri Amerika uba muri Kampala agahaguruka ahera yamara akabarujiye nimba ari igikorwa mufise muhaye mukorera Imana hari igihe abantu baba ngo tugure ikintu runaka dutanga amafaranga abantu bagahaguruka kuvuga ngo Yesu ashimwe abantu bamenya yamara akaba ngo naje muri icyo gikorwa tanze $100 murangoreza tanze $50 muri icyo gikorwa ntanziza cyakindi bariko batanga abandi bakishura pastor nimba ari pastor wayoboye nimba ari uyu agahaguruka akaba ngo yende ngo ya mafaranga abantu basezeranye hano bahize umuhigo rero umuhigure mwishure muzizane arakora muri Kampala arahembwa yamara icyacu nimba ari ikintu runaka kikarinda gikorwa umukristo aragize gute yarasezeranye ese n'ukuri aha murumva iyo mutoye mwabya cyane kwamina rwose mwabya cyane kwamina shengero ry'Imana kandi agakomeza n'umukristo no hari ibintu biranga imbuto z'abantu b'Imana bene Imana ni mu gihe cyane kwamina sita abakristo yo abakristo tugenda tubamenyera ku mbuto ku vyamwa
Jina la Bwana libarikiwe. Igiti kibi. Nzana. Mwaba Kristo. Umuntu wananiwe ntakakunaniza. Umuntu utera imbuto. Umuntu udahumeka. Umuntu utari mu mwuka wera. Semeni amena. Ntakakunanize wowe ushoboye. Sisi tunasonga mbele. Mwavye wabe. Mwavye wabe na shege ngine. Ibango zana nese mutsinzi. Ngwino wowe ngwino umbera maso gatoya ngwino hano. Giye kurangiza bakanya senge ichimana mutsi. Urapora. Na, ureka musa. Na madam rapora. Okay. Aba fonctionnaire abantu bakora hano muzamuri bikaza mutsinda bebe. Kurabona tuwo bahanga abadakora baratiki abo badakora sabakora niki nukurwara n'umukuru niki na umushomere cyangwa abagabo babatora amataraki bakicara bakayifara bakuze bamwe oya batabata oya tubareka n'abarira abakora baje nibo umutsi usiza abasaza niba umusaza nawe ukuze ni izare nuko bamuza mubagira erega naje kandi babicaga abanyagiye kimwe bakazikata tukaboroga zikaza ariko tuba tuziha mwaze cyane bamenya reka abakora muzamu ukuboko kw'igihugu namutsinze none aba bantu bakora beza imbuto beza imbuto mu itorero aba bantu bakora bagatanga ikigira cy'umunsi uko umugani mukera imbuto z'ikigira cy'umunsi mugatanga itorero ishimwe muba mufite iki hari imyumvire ya satani yateje abantu bamwe ntibazamenya ko bahagaze muri Amerika bapfiriye n'ubu barakiri n'ubu ni abazungu ego umuzungu ikintu cyose ni abazungu haleluya nimaze gukomera imana amashyi gukomera imana amashyi niba mwiyubaka iri toro rurimi urandika neza tijyaguzwe rero byaguzwe n'abantu beriki mu matuku niba ndakwaho yavuze munini w'abantu niba ndagatyandike n'abantu munini wagize gute noneho ikibazo cy'ishaba ntibarimo kumenya ko bageze muri leta zimwe za Amerika leta zunze ubumwe za Amerika mutsi wabivaye iwako kino mubiti n'abasinzira none se indege wayifatiye muri Kenya ariko mu buzima bwo muri Kenya reka nuko muri Kenya mutsi bijya bari kugenda ku buzima bwabo bamwe batwaye amashanyarazi aha church abandi bikorera abandi bikoreye iki abandi batwaye ibitego abagabo bikoreye ibitego ariko igitangaza bamwe bari kubaka amatora muri twa tundi dukeya ugasanga ko bari bifite mutsi ntabwo kintu giteye mu kintu imana n'abato mwigeze mutwara imodoka hariyo mwigeze mugura atari ibicura byagenda kintu samani amenya uyo mudemana mukurema dusubije amaso inyuma ntacyo twambaye dusubije amaso inyuma tudafite icyo kurya dusubije amaso inyuma
mu buzima bugoye ariko Mana waraturengeye. Haleluya! Semeni amina yewe. Semeni amina mufiziwe. Imana yawe mu mwezi bito. Mwarenganisha Imana murarya ni igisiriba n'induru n'ibibazo. Ni ukuri kw'Imana n'imbere y'Imana ikorera muri abazungu. Mwabadamu ntimukwere imbuto z'amameshi. Gusa amamere niba muratanga umukobwa wese ugenda arambwira ngo gusa gukora mu bintu ngo wamuciye idorari ni kare bajya baririmbye ni muzana mwese Imana yabamuze muze mwese ntabwo mbitunze genda uragakora ariko umvishe abaririmbye nujya musore kuri mu kuririmba waje vuba ntarabona yemishe naye magambo si nguyu bishop yaramwe gutaramukaza ariko amatungo kwera imbuto zanyu imirimo y'amaboko yawe ibintu muhamuheza Imana ntabwo ari pasiteri. Hari igitabo cy'ubugingo Imana yicara ikavuga ngo wakoze neza kandi buri mukobwa n'ipfu zaje igandika abasingizi ariko Imana yambaye mu biha guhera uyu munsi wa none muhoboke. Jewe igihe kimwe muri ishengero nari nyoboye Bujumbura muranegera neza jewe buri kwezi ko gushize inzatanga ituro gishimye buri kwezi uko kurangira tanga ituro gishimye. Gushima Imana ntabwo muzorinda mu mwaka urangire mubone ko gushima Imana. Iyo ujyanye mu gace shima Imana. Hari Bujumbura mu mare niyo nari turi Bujumbura mu mare umunsi wo kurangiza umwaka mbaza madamu mwese turotana ifaranga zingana arambwira ngo zivuge mvuga izo navuze kandi dusigara na dufaranga duke inyinshi abazo tuheza Imana. Abantu bakoma amashi ngo Imana irambwira ngo ririya turo watanze y'ugushima Imana utabona Imana yamubwiye kugurura irembo ry'imigisha iwawe urumva basi uwo muri icyo cyumweru nahise ngenda kubwiriza ahantu muri Rohero muri ishengero rya Afurika mutegere hari amaturo utanga agakora ku mutima w'Imana. Ndagenda mbarusha ndabwirisha mu Barundi hari umugabo w'umugwizatungo donc umupatro ndangiza mbabwira ko maze guhetura intara zose z'Uburundi nazo mu Rwanda ngeze muri East Africa ndangize aragura abya pasa ngo umuntu akende itabora ngo tumaye gushika mumbe za faranga gataze ibihumbi 100 z'Abarundi ngo amare gushika arambira ngo jewe nyitwa na ndi umugwizatungo arambira ngo mfite imodoka za kurana 68 avuga amakamba afite ngo amare arambira ngo guhera umunsi wa none ngiye kukubera umugisha kuzageza ibihe uzagera muri iki gihugu ndategereye ngo amare afashe ibihumbi 300 arambwira ngo ugende ugurira abantu isukari ngo amare ambeze neza arambwira ngo ejo uzosange ku kazi pasiteri ndagenda amare gushika arambwira ngo waranga ukumva utabona ugakorera n'Imana jewe mfite imodoka zitabarika mfite kampani zitatu ubu uyu munsi wa none nzakubera umugisha kuzageza uzagera muri iki gihugu. Arambwira ngo mutege uwo munsi ambeze kuri 100 erega bwari bwa mbere ku ibyo fata 100 shira mu mfuko babarasohora 2,400 aheza umwana wacu kujya kumufasha n'ikuzuri atugenda kugura abahuza reka nazi kusaha udusohokera amafata muza abashura b'ibijumba nimvuga cyane bamenga yari yambwiye ngo buri kwezi samanya amenya uko kuzoza apana buri kwezi uko zo gutelefona akanyita
uzosanga na pesa muri yo iryo tungo ryahise rikingura direct perezida wa repubulika uriya wafite Nkurunziza perezida wa repubulika duhurira ahantu bayobwiriza bishop we perezida ngo baranezerwa arababwira umukozi w'Imana ugomba kugutumira ngo arantumira murebe twashaka intumwe mu Angelique murebe ukuntu abona neza mu kirimba kwa perezida wa repubulika ndagenda sanga yatumiye abaminisitiri abajenerale ba guverineri ba minisitiri n'abandi mumare gushika ndababwiriza ngaho nawe vuga umuntu wageze kwa perezida kubera amaturo ntangira Imana samani amina Imana yabinde ngaho kwa perezida wa repubulika ngakugezeyo ubwo nahise nyubaka inzu i Nyamata none wagera kwa perezida wa repubulika ugataha Imana yakurengera ikakubita utabona reka dusenge Imana mwavuze ngo amina mwavuze ngo amina shengero gimwe mwavuze ngo amina niko se yemwe pasi abakristo muzabamenyera ku mbuto zabo kuzo bama imbuto zabo ni amaturo ni amashikanwa ni ugukunda umurimo w'Imana ni ugukorera Imana uzotuma umukristo ukora ndatanga ikigira cumi c'Imana uwo samani amina igiti kibiri cyo kwera imbuto urazi ko dutunze ibiti bibi ngiye gusenga Imana ndabasuye kandi ndabasezeye mu kanya ngiye gusubirayo nimube cyane ngamena ngiye gusubirayo abantu bamwe ni ibibazo ntibazi imivumo yavuye ntibazi intambara baturana ngaho mama ntibazi ibibazo aho iyo bikomoka turabizi abana bananiranye ibibazo byabaye ngaho mama n'abarozi ni ibiki ntibazi yuko byengari ari urazi yuko mu zituro ry'Aburahamu kuryakoze ku mutima w'Imana samani amina Imana yabamo kubera ko ibikora ukoze umeniti nami nitakubariki Imana yabasuye ese bishengero bakamurereye umukozi IPC yazanye impasi y'ubutabo ukunda Imana tugiye gusenga Uwiteka umucamanza abonye amaso tancira kubera kutamenya wakimana imbabazi yaracumuye ubu niko kunishimye ukadapfa Gwena dusenge Imana ndagusubizira gwena ndabwira dusenge ariko zafaraga za taraba urazibuka yatanga ku magana atandatu daga ku magana twagira ko baje n'igihumbi na magana ngo gutanga nda ya wizatara jobe dire duhaye uri mu kibazo ariko uzi kuryama mu gitondo ugira umwana bana bose barasaba uzi kuryama n'abadamu emewe ariko uzi kuryama muri wazuka ugasanga ifaranga ku konti tarambo si so wanyu si nyokorome si na mwene wawe urumva tarambo nta gihe cy'umukora giti
amaze iyo ubundi ufaranga simbuza ko ziri ukamufata zose tukureka igakira icyo kigiye mwabwa cyane bamena amataxi uraza tugeze muri iki gihugu cyane abadamu iwe na n'uko urategeka tararenga ya amataxi de problème satani abantu bari kwishakira abashiriya ese amataxi ajya nayo hakuna yo amataxi nayo bazabaya amataxi abantu batanze kurya amafaranga guverinoma y'u batanze igikoresho ibintu birabuye tubeshe imana bagize abantu bakuranye amafaranga ya Joe Biden na Trump ajya yishyura kandi abana ba muzobazanira ibiro ari ntacyo bafite umwana wawe agahabwa 8,000 zose fye gacha kutoka usanga umwana yakura amazi akaza ayahindura akazatobora amazi undi kintu wazubira ngo atakubwira ngo ugatanga kujya basigene nafsa wazaye kabandi ubwenge inyanza haleluya ndavuga makosa ni kamera shenge ngino iziko mukunda uramukira abana babiri baranya mukorana icumi n'itanu ifaranga ziraje ziwe n'izujya wundi n'izayene n'izana wewe ganaye mwamara mukishyira akaba mujina amazi turasohoka mumuraga hanze hazoba imbuga abarozi wewe naye ukarya wamwana kuri nta kibazo yifitiye kubiri twe tuzana imivumo muba akamaze mwe natubabariye cyane namwe mwe natubabara shengero dima saba papa saba ifaranga z'abana zose ibiri n'amakuru tata saba oya ni ndafite abatwana amaze gacungana baza ukama muze imitwera wadusiga rupapuro gatanu ngo polisi bazukuba kugerageza ukanga abantu kubana kaba ari umuntu bafite imyaka 15 imivumo y'ababyeyi kakaraka kawe uramana mutoki ara yoziriki wowe na yeye umwana muto araziriki imana yarabana uri ataramenya kwikibindi kizi uri ataramenya ibirigira gute gipfuka tugiye kwa imana babaza nimupfuka nimukora kwa kamenyesha nimupfuka umurike ahatabona akumishi muba upumuti mukangutse uzinutswi umutima senga mutoni ukonyi angutse uzi mana ya Abrahamu mana nziza mana yuzuye urukundo n'imbabazi data wacitaye ku ntebe y'imbabazi warambagurukije muri ubu buzima bwo kutabona nagiye kubona ibihe bitandukanye papa sinza gutegura ibyo urabizi turi imbere y'amaso yawe dufite itariki 24 z'ukwezi kwa karindwi iri torero aba ni abapapa n'abamama dore bicishije bugufi haleluya bicishije bugufi papa barenganyije bari ibyabo barya n'ibyima bikururira imifu imigende mu bana babo indegene mu buzima bwabo uwiteka we mana yaje bicishije bugufi uri umunyembabazi amaraso yawe areza aravuma
umutima iba ngutekereza niki mupfa n'Imana mama wacu niki Imana itakaza niki Imana itakaza mwibuke rwa bibu mwibuke rwa rusabibu bararubagariye barusukamo amazi bazana ifumbire bagira ngo tengwari kurura kwe Uwiteka we yemewe Imana yabagiriye neza mwibuka Imana yagukuye igukuza Imana yagukuye Mana nagushimye weri zitarike weri umunsi aba bantu batsimana n'abase ukuri imivu mu bana babo ukuri imivu mu ngo zabo ukuri imivu mu bagabo n'abagabo ukuri imivu muri famiye ukuri imivu mu miryango ukuri imivu mu itorero ukuri imivu mu kazi baremeye hari imitima yemeye hari imitima yemeye hari imitima yemeye bwira Imana mu mutima wawe ntubu wa Kayini Imana yabwiye Kayini iramubwira ngo yewe Kayini nawe wokora neza wokumvirwa ariko mudakora neza ngiki icyaha kiraje kiri ku rugo iwawe bwira Imana n'abantu ukure mu mutima wa Kayini wo kugaragaza Imana ibaze umutima wa Abeli data ndagushimiye kuko soje icyo wambaye aba bantu bagiye kwera imbuto kandi kizogaruka abantu bazisarureho ndagushimiye kuko ubikoze mu izina ryawe Yesu amen komera Imana mashibaza Imana ibambere umugisha Imana ibambere umugisha Imana ibambere umugisha Imana ibambere umugisha bw'iyi message Imana papa ibintu rari papa bw'iyi message Imana papa igisebe ndavuze Imana ibiri gutunga umutima wawe bareke na papa wacu Imana bamugisha yego ndabona mushiki wacu aricaye